Jamani mateso haya mpaka lini? Kama ukiwa huru mpaka lini? Nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa wageni, kwenye iti yetu tumekuwa watumwa. Tunaishi kwa mashaka kama watoto wakato. Haki zetu za msingi nazo tumenyang'anywa. Kumbe shetani umekalia mafanikio yetu, kumbe ibilisi umekamata baraka zetu. Sasa tunasema tumeshatambua, vita tutapigana, tujue haki zetu. Penda usipende lazima uachie, tumechoka. Achia baraka, achia watoto wetu, achia baraka zetu, achia. Ni muza nimukaruka barasa. Muvuye mu gitaramo, muvuye masayina ngo amare rahabuhaguruka rahabu ngo yamababwira ariko bari bicaye nyine opositive cyanyire barebe neza amaze rahabu ngo arabareye ngo amare kubare akoyeme wimana cyo cyane ngo arabareba ngo barebe gutya ngo arababwira ngo none mwumve mbabwira makuru mwumve rahaba makuru yababwiye arababwira ngo uzamuri mana cyo Rekambabwire narahindutse yampinduye izina amirindirisha amaraso yamenetse yanguye urubanza yarabohoye ndaririmba kuko nzi kenze gatoya nimuzamura amaboko amaraso yamenetse yaguye ho urubanza narabohoye ndaririmba ho kuko nzi yuko nababariwe narabohoye ririmba ukozi yuko nababariwe mazango yoshua atuma basore babiri baje hehe baje kanani ngo arababwira ngo nimushaka nimugarangiza mugere hehe mugere ni yeriko irwo baratashe bavuga makuru ati mukombere mu mana imana yacira hahe jameni yesu yupo ni kweli yesu yupo none ngo bagiye kugera kanani kugira ngo binjire mu masezerano turataramye mu izina rya Yesu bagucuranga neza kandi bwongere bugaruka iwacu tukabona abagabo bongera gufata ikizinzo mu buryo bwo mu mwuka bakadumenaho bakatuminjagira hambaraso bibiliya yatubwiye ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo Mose ngo agira gute ngo arema pasaka ngo no kuminjagira iki la ferme tanse lango langulu mekesi no kuminjagira iki no kuminjagira iki mugabo uminjagira maraso gutya rik sambole ko fermeyada nangrume kele prea kamba gwire ngere hari yakuru ikanani hari yakunani yeriko nimara ngere kuri Yesu dusoze tutahe tani gitonya ngacha mara Yesu zamuri manso hello kwa Yesu kuna na mama noneho ngo amara rababwira ngo ayo maraso ngo azababere kimenyetso ngo kumazo yabo akiricho kimenyetso mu izina rya Yesu akiri kimenyetso camaraso ya Yesu muri rimwe yaravuze ngo yitubonye hanzo ngo zatwitike abakiranutse tugira kimenyetso kituranga umva nkubwira ufite kimenyetso camaraso ya Yesu Kristo nuko uvuga ngo ntuzurimbuka tiwo rimbuka marayika azaza yakureba
cyangwa ikindi kindi cyacu cyose ukagira gute ukagira amahoro amaraso y'umwana w'intama w'Imana nimuzamura amaboko mwese asifiwe sa ariko ndugo gufata mugasirimba ngo tukaba guruka hano dusome abaheburayo 11:28 hagira soma yihuse 11:18 aravuga gute reka dusome mu izina rya Yesu abaheburayo 11:18 uwo yabwiwe ibye ngo kuri Isaka niho uruzaro ruzakwirwa 28 aravuga ngo kwizera niko kwatumye arema pasika soma neza itsumutima munda usome neza bibiri yandize fwa gusomwa gusa nk'utambuka soma neza kwizera niko kwatumye arema pasika kwizera niko kwatumye arema pasaka no kuminjagira amaraso kugira ngo urimbura abana b'imfura atabakoraho kwizera niko kwatumye arema pasaka no kuminjagira amaraso nushaka turekeraho kuko niho ndi buvuge kabla hajanza ndumva tudashobora kujyana kubera ko speed yose nayishobora murabibona Kiswahili si shida lakini hiyo kukimbia kimbia na speed siweze ku. Niende mwatufasha umusore. Kwa Kiswahili si shida lakini speed anayo na kiri. Naonde mundu. Ama ikiwa tafadhali tunaweza na bantu benshi cyangwa niba bicaye hamwe. Baba sore ntabariho. Sasa tafadhali sana wewe uende pale. Uende pale sasa amsaidie. Twemerane gutyo. Kiswahili najua naweza kutafsiri lakini hiyo speed anayo siwezi. Ama ni ubiri kwa Kiswahili. Najua nyinyote amsikie Kiswahili. Ha? Juzi nilihubiri kwa Kiswahili huko Kitengere. Hapo. Nilihubiri kwa Kiswahili kabisa. Kwa juu nilikuwa kanisa ya Wakenya. Sasa nikaona sina ingine namna. Narabwirije. Ariko mwebwe nta kibazo nda. Karushire rutumye mbanguka. Kugira ngo tu nari nzi no kukibwirizamwo cyane nk'ibinahangaha. Nyine casuye kugenda. Habe nicongereza n'intangiye kubwirizaho bene uko abantu ari baki. Ariko nacho ki gita kigenda. Ukuru rimi rusaba ku gukomeza kurukurugira. Kuruvuga. Reka nsubire nsoma ho basomye. Ubundi Bibiliya iyo isoma uzusoma ufite confidence. Gusoma nawe ugize 11:28 haravuga ngo kwizera niko kwatumye arema pasaka no kuminjagira amaraso kugira ngo urimbura abana b'imfura atabakoraho tumaze gusoma ngira ngo mwamaze kumenya ico tubwiriza nukuvuga ngo uyu murongo n'umurongo ukomeye uyu murongo wanditse mu Heburayo ariko turaje kubisanga mukuva kwizera uyu bavuze ni Mose
niko kwatumye arema pasaka kurema pasaka nukugira gute nuguhishurirwa iki amaraso ya Yesu yamenetse ku musaraba kandi Mose yayahishuriwe ari mu giputa ahishurirwa abona Yesu akubitwa Yesu ababazwa Yesu yambika ikamba rya mahwa n'imisumari no kumucira no kumufuruziga no kumukubita imigeri nibindi byinshi no kumwambika ikamba rya mahwa abibona Mose ari mu giputa bituma byizera Bibiliya hano bavuza bizeye bahita bavuga ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo Mose arema pasaka si umugabo umwe cyangwa se sabagabo benshi bazo bapfa kwizera bene uko nguko iyo bavuza abagabo bavuza abantu bose kuri si umuntu wari we wese guhishurwa pasaka ni ukuvuga ngo guhishurwa pasaka ni ikindi kintu cyo mu rwego rwo hejuru amen ngiye kubabwira amaraso ya Yesu Kristo cyangwa ngiye kubabwira igitonyanga cy'amaraso Haleluya. Ngiye kubabwira amaraso ya Kristo Yesu uyu mugoroba na amaraso mu gitondo twababwiye kuzuka kwa Yesu ariko giterane kizakirangirira mu maraso ya Yesu kuko ni ryo sezerano twahawe rikomeye na maraso ariko atumvikana ubundi amaraso mu yandi magambo ni ucafu iyo amaraso usanze aho yamenetse abantu bazaba yakwepa bazaba yahunga ariko amaraso ya Yesu yonyine niyo yamenetse azira inenge yatumye aduhura niki nima asifiwe muraho neza murakomeye mwese amaraso namwe yobageraho igitonyanga cy'amaraso kikugereho abahungu benshi n'abakobwa benshi n'abantu benshi ubukristo bwarabananiye kandi buriya isezerano rikunaniye isezerano ryacu twese abakristo tubaho ku isi rishingiye gusoma amaraso yonyine amaraso y'umwana w'intama amaraso ya Yesu amaraso ya Yesu niyo yose ibyaha by'abari mu isi bose nayo igiciro cyinshi kuruta yandi yose yaduhuje n'Imana yaba yayigitambo cyo gucungura abantu mu bubatabwa ibyaha Musalaba wa Yesu wamenetse amaraso ese sinabonye hajya wabaye umudamu wamugira kera wamye ukomera wari uko wagaze umfasha iriya none wageze ino kera amaraso ya Yesu niyo yose ibyaha cyabari mu isi bose nico gituma nzanja ngushima nzavuga ibikomeye yakoze turanze naze abari watugumana turanze naze ti warukwiriye mwami kumfira je munyabya wari wazimiye nari mu ndere z'ishani yesu tumuroda Narababariwe. Hallelujah. Maraso ya Yesu Kristo kisezerano rishya twebwe abantu Pawulo yaranditse ngo mwebwe ngo ntimwari mufite Imana rurema ngo mwari kure y'amasezerano ngo nta byiringiro mwari mufite by'ibizabaho ngo ariko ngo mwigijwe hafi n'amaraso ya Yesu damu ya Yesu iliwasafisha ikawasafisha
Ndiyo maana kabila na lugha zote abantu barumaguritse abantu babaye neza inkwi inkwi mu rusengero urimo kureba abantu gutyo umwera ukareba ukuntu berurutse barashize nta mavuta ukamona abantu isuku aba bantu baje bisize byibura naye mavuta asanzwe umwera umwera na amakanisa ya kera nubwo twe tutari abakristo ariko twagaza tuyageramo ke wagasanga abagabo gutya abagabo gutya n'abagore binjiye mu ikanisa gutya userire nubwo tutari dukijijwe nyine twebwe ariko nyine nariko ndabizi ko nabibonye kera kera kanisa rya kera ariko ubu ngubu urimo kubona abantu bumaguritse abantu barumye babaye inkwi neza kapasaka yo hambere tukiri batoya nk'imyaka nk'icumi n'itanu cyangwa icumi gutyo munsi icumi kirinde rero njyewe natangiye kuza mbona imikutano nko mu myaka itanu bagaza bampeka kaje mu mukutano ariko nkabibona nyine nkabona ibintu ibintu wabonye ni imyaka itanu nibyo uza wibuka neza ariko nagaza ndeba nkabona ukuntu ibintu bimeze kabona abagore bateze amaboko banezerewe ibitangaza byabaye kabona abagabo ko barakubita bakubita gukinzu yagaza kubita gutya yuzuzwa gutya yakubita yakubita gusa nk'igihome ukaza ubona ko kiragira gisa naho abagabo ngo banyamera batya abagore amaboko yarazinzwe abahungu bari mu gutaruka ni gataru ibindi byarumaguritse ntibifite position kera nagaza mbona abagabo bakabwiriza gutya yabwiriza akabwiriza ukaza ubona abandi bagabo ko barasuma gutya ukaza ubona abagabo ko bararira inyishori yabamaze kandi umugabo kuvuga ngo arire amasozi y'umugabo azaturuka kuri hari ikindi shobariza si ijambo ry'imana hari umunsi umwe gikwerere yabaye kuvuga nk'imana ariko ganje yose sinamenye ibyo yavuze gusa nyine nagaza nzanga nuko ntari kumva ariko nagaza nguma nko kureba kwitegereza mbona ko abagabo bahinduka kandi uwo munsi ijambo yabwirije yaravuze ngo yesu ararira umurongo mugufi muri bibiliya arawuvuga gusa aravuga maze arabishoka nuko inza mbabazwa nuko kandi ufite kapasite yo kubyumva amaze arabivuga mbona ko abandi bagabo nkaza ubona umugabo kandi moshwari bagiraga bazagira amakoti ntazobagiraga kubona umugabo aha yariye kubona so hayarira n'ibitangaza none abagabo b'ubu mbona ntabona gusohoka amakanisa nta mugabo urize abantu bakama buma gutya bakuma impundu abagore hari umugore mukicumva avuga impundu tawe impundu ziri mu makwe niko mbabwira ejo bundi ni mu makwe zaherereye ibintu byose ni mu makwe biri impundu sizo mu makwe impundu nizo mu rusengero muzasome zaburi korari yo hambere habe naho hakurya i Rwanda korari zo hambere hariya tugikizwa alarume ya mbere igitangira yababyiringiro n'abavovo n'abanani n'abalise hari umunsi alise yaririmbye baririmbye kandi iyo ndirimbo nzanyibuka nayo tugikizwa hariya muri bibiri none korari isigaye iririmba abantu bakuma neza barumye ibintu byabaye urwenya gusa mu rusengero ni urwenya gusa abantu bakaririmba ukabona ni urwenya abantu bagasirimba ukabona ni urwenya abantu ntibatinye abantu ntibajugume ntibubahe ntibamenye ibintu barimo uwo munsi bararimbye alarume ndaririmba izo bonesheje ibyamaso yanjye atarareba ibyamatwi yanjye atarumva ibyo ntaratekereza mu mutima wanjye ibyo ni ibyo yabaye
twayiririmbye nari ndwaye nari mfite ikibazo mu nda gikomeye sinari nkirye umutsima kandi umuntu w'umugabo utari umutsima kwera abako bayagiye bari basigaye bagira gusa uturayi bene tubahonze ariko umunsi bararirimba maze mbona ko arisa arira ararira arisa umarehemu arisa ararira gutya yararize imyishori ikanzurira roba ngoma rero nicaye hariya nama numva kwa masozo yente andibukira mu nda yanje nama numva ndakiza ibinini nari mfite mu mufuka nama nsohoka namaje kubita mu gisaha kuva uwo munsi nakira na ubwo ngubwo hari na nijoro ubwo twaratashe mbwira abantu twatumwe ati mucumbi naringize iminsi ntarya nama ntangira kujya umutsima kuvuga niwo nzandya gusohongine duhimana isura asifiwe none korari mwe kora ko muraririmba ko muraririmba abantu gusaba kumva ko baseka bakubitira n'amasha urwenya gusa ko turasirimba gusa hano abantu gusaba bakatukamera gusa kamera gusa zikamasekeza bitya kugira ngo bari kuvutwa barebe utwo bohereza wagize gutya bigume binyura gusa kuri wasafu urwenya gusa hano hanze ariko nta kintu nakimwe ta impact reka mbabwire intandaro y'ibyo bintu byose nuko abantu bagiye basenya isezerano kandi isezerano ni isezerano ry'amaraso intege nke mureke mbabwire iyo abantu baririmba muri bo hatari mu isezerano batagenze muri mje navuze ngo nubona ngiye kwibagirwa ngo uzanyibutse ngo yamibabaro yigorigoto abantu bariko bataramye igitaramo igitaramo gishinze imizi neza duha imana icyubahiro yesu ahimbaza si wowe wampanuriye ubuhanuzi bwa nyuma ni wowe wampanuriye ubuhanuzi bwa nyuma unyohereza mwivuga butumwa nari ngiye kuba pasiteri nanje ngiye kuba pasiteri bari bagiye kumpa akazi neza korine musenyeri korine yanyohereje atura ibutare duhura nawe mu gitondo agiye kukugera agiye kumpa akazi nari naraye inyamagabe ku wa mbere duhura nawe yamampanurira namangaruka ntagasatura kuva uwo munsi kujya naragarutse n'uyu munsi naragiye teturasura kubonana zamuri manshuhe asifiwe ibintu bigomba kubabisha nta kindi kintu cyohindura abantu muri kino gihe nta kindi kintu cyo uyu mwera abantu bafite uyu mwera abantu bafite uyu mwera abantu bamwe muzi amaga amaga si kintu imyate mubembe umwe yaraye avuye ruguru arara mu mushasha gabo bagasa ntamaga bagiraga ariko abaruguru barayagiraga none haraye mu mushasha ararana n'undi ku gitanda noneho akaza yumvaga ibiha bimuhanda akaza mukubita ngo umusenzi warara n'irato akaza mubwira ngo yararanye ikirato naho namaga abantu bari mu guhanda abandi ako uyu muntu yoririmba indirimbo zigahanda abandi zikaba urusaku gusa abantu bakabyina gusa bikaba inani abantu bakaba pipipipipipi ariko reka mbabwire amaraso y'umwana w'intama w'imana niyo yonyine niryo sezerano uwo ririmwo ndaje mbigereho no mu kanya nicyo kiza gituma umuntu abindi byose biri kuri pozisiyo wabyina ibintu byose bikakunezeza mwaririmba abantu bose bakumva bamerewe neza korari yaririmba abantu bagakizwa indwara zigakira abantu babwiriza hano bahagara kuri rutari ibintu bikaba bisha none ibintu umuyobozi nahaguruka abavuga butumwa nibahaguruka abantu nibahaguruka ibintu byose bihirute kandi abantu nibamara amateraniro aratumaze ariko nta nyungu zirimo nta matokeyo arimo uyu munsi rero mureke tube nk'abakorana isezerano n'imana twongere turyibukanye ry'amaraso y'umwana w'intama w'imana akira amaraso y'umwana w'intama w'imana asifiwe amaraso yamenetse yankuyeho urubanza naririmba ukozi yuko nabaye reka mbabwire imana yashimye ko ibintu byose ibikubira mu gitambo cyangwa se mu isezerano kuko imana kuva kera kose murabizi kuko elope elasompre enfori elagre empre ndashima imana ko ndi muri iryo sezerano
asifiwe buriya rero confidence y'umukristo ntarindi ibanga niyo mbonye yavuze washize ibanga ryanje nawe kure amaso y'abantu ico mana ngukundira nuko utameze nk'abantu ibanga tugendana ni sezera asifiwe None Imana murabizi ko Satani yasenye Eden. Timuzi ko Satani yasenye Eden. Binyuze mu mugore, umugore nabaho umugabo. Ibintu birasenyutse. Burya Imana yarababaye cyane. Kubera icaha caturutse ku muntu gitewe na Satani. Kuko yishe isezerano ibyo Imana yamubwiye kuba muri Eden kugira ngo babwire ubuzima bw'iteka ryose. Imana rero yongera kubikora mu isezerano. Ibikora mu buhe buryo. Imana ifata itungo. Iragenda iraribaga ngo imarizana uruhu uruhu iragenda irusha igenda ishaka Adamu na Eva Adamu uko wapi bari bihishe bambaye ibicocero bifashe ibiti abantu bari mu gufata ibicocero barangiza kubera kuko bamaze gucu umuntu wese ufite icaha wacumuye aza yikavaringa muje ashaka kwikavaringamo shobora kwikavaringa mwivuga butumwa mubuvuga butumwa kandi ari ibicocero Imana icizireba gusizireba gusikimenyeto camaraso gusa kuko ikuriho igico kimenyeto kitakuriho tasezerano ry'Imana mafitanye nico Imana yahereye kuva kera za muri mashu amen le fo ole bwana sifiwe Imana igumushasha umuntu ufata amagambo yabwirijwe kuva wa munsi kugeza n'uyu munsi namwumvise uyu azovamwe kwezo famwe umugabo ukomeye umuntu ubagira jambo w'Imana ha jambo uwo ngo wazakomera apana we hari ndirimbo uwo yahaye ijambo uw'Imana nubona mwanyu hari uwo hari uw'Imana ihaye ijambo gutya uzomenye ko azaba baruta asifiwe noneho Imana ngo iravuga ngo reka ngende reka nongere kandi nkunda umuntu nongere kandi mubabarire ni imbabazi z'Imana ngo Imana ifata rwa ruhu ngo iragenda irwambika nde irwambika Adamu na E kwambika uruhu bisobanuye iki bisobanuye imbabazi masi imbabazi imbabazi zawe nizo zankishije urukundo rwawe nirwo rwankishije narabowe imbabazi z'Imana nizo yagiye akagira iyo ni indahiro Imana yari irahiye ko yongeye kandi gukunda umuntu ngo imare kandi yongera kurema Eden bwa kabiri Eden ya kabiri Imana iyikora kugira ngo ntikagire gute ishaka uburyo bwose kugira ngo itazasenyuka iyo Eden ya kabiri so ni igitambo cy'ambere cyabaye kiva maraso ibambikuru ariyo ndahiro yarahiye ngo yongere kandi gukunda umuntu Pasaka ya kwanza ilikuwa Eden Pasaka ya pili Israeli Pasaka ya tatu tuliyonayo Pasaka ya tatu Iyo niyo ya nyuma yacu ngo turimo iriya gihe. Za muri mashu. Asifiwe. Noneho Imana iravuga ngo ni igitambo, igitambo gisobanuye kuvusha amaraso ayo maraso ni ukuvuga ngo bibiliya zivuga ngo nkuko abana bahuje umubiri n'amaraso, ngo uko niko yahuje ibyo natwe. Asifiwe. Noneho Imana ishima kuko bwana asifiwe. Kwahujwe n'amaraso. Kandi amaraso buriya asobanuye iki amaraso buriya ntimubona umuntu cyangwa se ntimubona kino cuma ukundi gifite ubugingo kubera ko kidafite amaraso amen aho ntimubona ukunjewe mfite amaraso niyo mpamvu ndi kumvuga gutya amaraso atandimwo ntabwo mba ndira umuntu niyo mpamvu uzamubona kwa muganga kenshi bakunda kwifashisha amaraso bakunda no kubwira abantu ngo bayatange kuko amaraso iyo umuntu afite amaraso afite ubugingo bibiliya zivuga ngo ufite uwo mwana afite iki ubugingo ngo utamufite nta bugingo afite bibiliya iravuga ngo uhimarishwe yesa himbaso ufite uwo mwana we mana ni ufite yo no niyo mpimbye naje kanda bari muri we tate kabaza cirwa no hamye hazindirimo nka 60 gucyo ko ndamaze ariko iyo nayo yabayeho nyanza yararirimbwe bwana sifiwe
maraso y'umwana w'intama wima yatwogeje nogejwe na Yesu antunganijwe na maraso haleluya kuhagisha maraso Yesu nyambaro ya wira ogejwe ogejwe na Yesu antunganijwe na maraso Asifi, le fori mali kansome la kemaya. Kangoye ekele elo ekwekwe. Maraso yungwana mitama wima. Sari hari ekimwe nazamuruseruguri wanyu mu minembwe. Kuja pasteri representa mukuru wawe. Marehemu. Uzi ko twageza turarana mu butayo. Kandi mwe mutabizi. Akwa twigisha ibintu bikomeye mu butayo. Mutashyo kandi akamarana na nutwana kandi twebwe twari tumaze kuba bakwe twamo tunyeregeta ni joro twamo turenguka kandi gutyo umwuka gutyo bazamu fata kamarira hari jambo rimwe yatubwiye umunsu zamuri marisho Yesu ahimba amen harabagabo baba bari bazi ico gukora bakora ijuru Yes, ahimbaza. Noneho abanyesraheli kubera kuko Imana yashakaga uzakorana isezerano nawe iza gushaka Nowa biranga kugira ngo azakomoke mu isezerano rya Yesu Kristo haza kuvukamo umugabo witwa Abrahamu. Abrahamu nabibabwiye mu gitondo cha gitambo cyo kuri Moriya nubundi Imana yashakaga igitambo cyo kuvusha amaraso yamenetse kuri Moriya yasobanuraga Yesu Kristo ngigitambo kizima. Bibiri iravuga ngo Yesu ahimbaza. Isezerano Imana irikubira muri Ibrahimu yibonera itorero ngo Imana iravuga ngo niwe nzakomeza isezerano abyara Isaka abyara Yakobo abasekuruza w'imiryango 12 hanyuma baja mu Giputa bahagiye ari 70 hanyuma baja kuhava bahakurwa n'umugabo witwa Mose hanyuma kuhakurwa na Mose kugira ngo bahe mu Giputa amaraso noneho ngo Mose igihe yagiyeyo ariko yarabanje kubayo kandi yaragiye yakoze nk'amanyanga kandi yarahigiye ariko aragenda aja kuragira aragira imyaka 40 yagiye afite 40 agaruka afite 80 ngo ahagaruke agarutse kugira ngo abone ibimenyetso byose bifatika nuko Imana yari imaze kumubwira amakuru yose y'ijuru kandi ngo amara arayizeye ngo amare Mose aramanuka abwira Farawo ngo reka ubwoko bw'Imana butahe kugira ngo ubwire abantu ngo nibave mu Giputa kugira ngo ubwire abantu bave mu Giputa si umugabo umwe n'umwe gusa upfa kubwira abantu bave mu Giputa ngo abantu bave mu bushaha abantu bava mu bushaha se gute tibishoboka ikiza gikura abantu mu bushaha ni umuntu urimwo Pasaka ni umuntu urimwo amaraso ya Yesu ni umuntu wakoranye isezerano na Zamuri Imana ishobahiro cyane Le faire. Mwa mbabwira makuru. Pasaka asifiwe elo epanga sanga. Mwa mbabwira. Sasa abantu bafashikanisa nk'imikino. Abantu bafatikanisa ngo gukiniramwe. Abantu bafatikanisa gusa nk'ibintu gusa byaho ngaho. Abantu gusa bari mu kubikora gusa ibintu bijambutse. Ibintu bitagise. Musari na Katolike irizitrusha nani? Izitrusha utaratibu. Mu Katolike se ni discipline. Ninde gofa kuza muri Kiliziya agafa kwikora gusa ukuntu gikora. No. Bazamagira no kuja na masakramenti. Bazamagira batya ukazubona umuntu yahwereye. Ukazubona umuntu yamyagira atya. Ayo ufata masakramenti. Naho twebwe ntavyo. Niwe telefone n'ugura. Ibintu byamaze kugira utya. Ukaza usanga ikanisa niriri. Ni ikintu cha aya machachizi yacu. Ni ibintu bigize. Ni ukazubona ibintu. Aho waje kureba noneho mwimerere uhanze hano hanze. Kuko ubukristo si hano ni hano hanze. Waje kureba bano bariko baririmba, bano bari bayoboye, bano bariko babwiriza. Waje kureba matendo yabo hano hanze uko ugatangara ukavuga ngo saba abantu ntibarya aba nibarya ariko sindi ko mvuga hano ko ndabwiriza uko ntumviye ho hijya hanze no handi hose kandi namwe muri bamwe muri bene wacu za muri Imana ishobahiro cyane asifika le fomika singa ya panda amaraso sigitonyanga camaraso uyu mugoroba kigutonyangira mu izina rya Yesu asifiwe nta handi itorero nta handi wori nyuro tayindi zuzobona udakoranye isezerano n'Imana kandi iyo sezerano ni gitonyanga camaraso ya Yesu Kristo agomba kuba
wamuvu wa maraso ni wowa kijije undu manawale Egiputa uko yari iteye Egiputa farao yari yafasha abanyisraheli arabafata gutya arasura kandi arabafata kandi ni wari umwami w'isi arabafata abagabo n'abagore n'abana ba ndetse bakoresha ibintu biteye ubwo araruhageza igice kubakoresha uburetwa bararuha bubaka piramide barazuzuza barakubitwa bararuha barakubitwa ndetse bararuha bagirwa n'ibindi biha bararuha bagirwa n'ibindi bihano noneho bakaza baruha bakicwa umuntu umunyesereheri gufa ni nkuko kisaza ibipfuye noneho barafa ndetse amateka amwe azatubwira na amateka nani gusoma no gucumbura za bibiri bavuga ko nase wa Mose ko yafuye urwo rupfu ngo bagaza babashira hejuru munsi nako mukabande ngo bamara bakazamuka hejuru bo bakaza kwikinira imikino bakaza gukina mutekereze gukina bakaza kwica abantu ari gukina ngo bamara ngo bakatembagaza ibibuye kugira ngo bigwe kuri ba bantu bari mukabande hahandi nukuri kutegereza mwirango baherekeza ibibuye kugira ngo ibibuye wicare gusa bibabegweho nibamara gusa nabo bari hari hakurya bari kumwe baseke abandi batembagaje ibibuye hari kuko muri Israel n'ahantu ibibuye batembagaze uko rufungo ni go rupfu Mose ise ngo yafuye ngo nisho cacara muteye ibintu kuko nuko ubwo ni umucukumbuzi ako Israel bakoreshwa uburetwa umva mbabwirisha uburetwa bugereranywa nabyo uburetwa bwo farao bugereranywa na satani hanyuma uburetwa bugereranywa n'ibyaha ni kuvuga ngo iyo satani ukoresha ibyaha si wowe ubishaka nta muntu uzukora icyaha gishaka ntibishoboka umuntu avugira ngo hari umuntu uzukora icyaha gishaka se ntibibaho umuntu wese azagenda aziko azijwiye kwibaza iko yofa habe nuja gusambana azasambana aziko ari bibi nta uburozi bwo nibwa gito nyine bazavuga niwo mwuga wa gitubaho za muri manshubaye asifiwe none biri zivuga ngo azasambika imbwa n'abarozi none umuntu yobana n'imbwa gusyo ko mubona ari byo si njewe ko murandeba se ni njewe njanditse none ntanga none ndabihimbye ni bibiliya aho hari umuntu wese azakora icyaha azi ko ari ki muzi impamvu azabona ko ari kibi ariko akanarwa kucikuraho ari mu buretwa arafasha amateka arafunzwe ntiyocikuramo tiyofa kuva mu mateka tiyofa iminyago demante etante la se mureke mbabwire ikintu kizayikura abantu mu mateka ni iki ngiki tuvuga uyu mugoroba nawe igitonyanga cy'amaraso iyo kwikugezeho kizagihindura ubugingo bwawe bongela ukunda gutera haleluya hano imana y'umusha haleluya nari ko nyumva yisuma hano nzana manumva haleluya yisumye hantu kazana amamenya gutyo za muri imana Bana sifiwe abantu baracyari mu mateka ushobora kuririmba uri mateka ushobora kubwiriza waragize mateka ushobora gusenga ku pastor uri mateka ushobora kubura umuvuga butumwa ngo kumpagaze uri mateka abantu ni mateka niko baza bakoreshwa uburetwa kandi bakaririmba ukayobora indirimbo uri mateka niyo mpamvu abantu uko basa hano siko basa hanze yaba uko twasaga hano ariko twasaga hanze ibitangaza byo sharabasha nuko uko dusa hano tuzatubwira hanze tukagira indi shusho niyo mpamvu iyo tuzatubwiriza hano tuzatubwiriza aho hanze nutaha nimuzamura amaboko asifiwe lefort kandi gakonda kubona onda kubona ko ndabona kunyakira mukanya kuragira ngo ndasoza za muri imana ishubaye turataramye mu izina rya Yesu amaraso y'umwana w'intaha Yesu ahimbazwe mwumve mbabwira amakuru ni noneho habe nanje nigiye nakoraga ibyaha kuko nje byose narabikoze ibintu byose nagiye nje nagiye gano mu bafumu nagiye gushikishaga njewe kwa kamucapa nagiyeyo none ariko narababariwe mu izina rya nde narababariwe Oh,
musifiwe muzamura amaboko mwese duhe imana icyubahiro haleluya asifiwe eh none none uko tuzogira gute uko tuzogira gute wa uko tuzoza dukora iki ejo bundi nagaza ahantu ngo bamare barambwira ngo ngo hari umuntu hariya ngo akora amahitaji ariko sina hani mu kindi gihugu nagezemo zankunda kugira amahugu byinshi none barambwira ngo ngo umuntu arambwira ngo ngwino tugende ngo hari umuntu akora amahitaji cyane njayo sinagiye ngo bamare ndamubaza ate se ameza ate ariko ngo amare yamambwira ati nukubanza tukabanza tukamugurira inzoga nk'amacupa nkangahe aho ngo mare na ariko gari yabanje kumbwira ibitangaza bikomeye nanje ga nasho ntamyumbwira ati ibyo byo ruhabireka gusiga itangaza cyabaye nuko ngo ari kubanza akagurirwa amacupa nkangahe akabanza akagira pressure yagira pressure akabona kugukora gahunda ngo mare nsanga umunsi nihana nicagaza kinkoresha ibintu byose n'inzoga aho uko sinsubiye kwa satani neza nuko nama mubwira ngo umuntu unwe inzoga tiyo nsengera tubishoboka none umunsi nihana kandi gihe nangwa inzoga nagiraga umushiha n'ibindi byinshi biraho none je wababariwe ngende bandambike ikiganza abantu basinze ibyo bintu birashoboka nama mubwira ngo ibyo sino bikora muraho mwiriwe aho sasa nimurebe sasa ku bintu bimeze nimurebe uko urufu dupfuye urufu abanyamurenge bapfuye cyangwa abandi bapfuye uru rufu nyabake niki gituma abantu ba mu rusengero ntibakira ibyaha kandi Yesu Kristo yaraje akaza gufuka dupfira ariko niki gituma abantu batari ko bakiswa ayo mateka yavemwe mu izina ryande tubwiriza to turiko tubwiriza isi yose si hano ubutumwa bugomba kugenda bukagira ahantu hose singa ibivyuma biba bibigira bicya kandi habe nubwo batobifotora ubutumwa buza bugenda ariko rosa yaririmbye neza bacu yaririmbye ngo aciya watoto wetu aciya aci nindwaze none urinzi uge apana kwituna ukamuririmba uko ubona jamani mateso haya mpaka lini kama ukiwa huru mpaka lini nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa wageni kwenye iti yetu tumekuwa watumwa tunaishi kwa mashaka kama watoto wakato haki zetu za msingi nazo tumenyang'anywa kumbe shetani umekalia mafanikio yetu kumbe ibilisi umekamata baraka zetu sasa tunasema tumeshatambua kita tutapigana tujua haki zetu penda usipende lazima uachie tumechoka achia achia watoto wetu achia wana zetu achia achia Rosa Rosa imani muhe umugisha achia watoto wetu achia mifugo yetu abantu uko tumeze gute achia mali zetu achia baraka zetu yesa himba muve mbabwire nukuri farao mose yarahagaze aramubwira ngo rekuru bwo ko bw'Imana butahe achia achia watoto waende kwao akamamureba gutya akamubanga ariko akagagabo uyu akamusuzugura namwe ko murabibona uyu muntu nurukote gavuye gakuragira intama kandi njyaga zahembwaga imyaka 40 naragiye gusa umuntu urahusa rero ku rubwo kwa bw'Imana butahe faraka mureba akamwitegeza atari ku uyu mugabo uko uyu mugabo ntiyacanganyikiwe ameze gutaka mureba akamwitegereza ntimuzamubona uko nguko ntimuzamubona ko dukora utuntu bakatwitegereza ntimubona shika lake Thank you.
umugabo ungana nanze kugira gutya uku nguko mu banyamurenge kugira gutya mu banyamurenge bana sifiwe uku unacinka amabere umugabo ungana gutya ufite abakwe ukoze igitangaza koze igitangaza rero kuri ubwoko bw'Imana bugira gute akamureba gushya akamwitegereza rero kuri ubwoko bw'Imana bugira gute akomosi n'igitangaza ngo amare mose icyo yakoze niki yari afite inkoni iyo nkoni yari afite ngo yamye yitereka hasi gutya ngo yitereke hasi yamiva mu inzoka maze farao agira amatsiko yo kumenya umukonikoni uje mu giputa iwe yamwise umukonikoni ngo amare rero yamuhamagara abandi bakonikoni yamavuga biwe ngo nimuze hano kuko kwa muri egiputa ni inzoka gusa ni wabo w'inzoka ni muri edikota h'inzoka yamabwira gusa ubupfumu n'ubukonikoni ngo nimuze hano ngo amare gushobora ngo nimurebe agakagabo kakanyesiraheli cangwe se kuko heburayo ko karashubwira inzoka hano murebe inzoka imwe kubisa hano tazi ko hano ari muri edikota hazo kuko ibirwirwa mana cha egiputa byarushinge ku nzoka kandi munzi ku inzoka ari umugani wa satani umuntu wese ukora satani neza indani yitwa inzoka ngo amara bwa bukonikoni burashe ibwo gano gucuragura mose we gusa yateretse inkoni yiwe gusa hasi ngo imara ifa mu inzoka le pepe lambole kosima ya sanga amase izi maze bwa bunyesiraheli nako sorry babandi bakonikoni ngo bagira bate ibo bukama bucuragura bugacuragura tucurange ntigucuranga ntibuzacaga tucuranga bugacuragura nongo ukacuragura iko kakamaga kubita nyinshi akandi kakaza kakubita izindi amaze farao n'umugore we n'abandi baraho amaze baraseka bakubita igitwenge bati akura kubita imwe gute wewe bati wowe wimwe naho reba abantu banje hano iyo gabonye umukino gabagomba gukina Arsenal na Chelsea ziratangiye nuko bukagira gutya bugakubita bwakubita bugashashika amaze rero barahaye inzoka rero zigiye mu kibuga gazitangiye gakunywa kurebana umukino nyine umukino uratangiye abafana nabo baraho kandi muzi umukino urimo perezida tibaza abakina bagashaka guhera farao yari yicaye aho uwo mukino wari ushusha uko uteye ubwoba mose nawe naro nibahagaze aho ngaho bipanze neza sawa sawa bariko bahudumiya duhimanishwe haleluya lefe bahagaze aho ngaho gusa ubukonikoni nabwo bwabyo bipanga aho ngaho ikipe zibiri n'abafana n'abarazumeye n'ibaraho tangaza byabashe amaze kubabare ngomoro rero muzi uko byagenze amaze inzoka ya mose icyo yakoze gusa yari zirebye igitsure bibiliya zimbwira ngo yaremye imana yaramubwiye ngo mu gahanga kawe nzagira nk'isara bwayo abandi bana rero kumvira ngo bagire nk'ibinonko ibuye n'ikinonko ibuye rero kubita ikinonko gutya bikama kigira bityo ngo amaze ya nzoka ya mose bwana sifiwe amaze ngo zirebye igitsure ngo izirebe mu igitsure ngo izikubita nk'umuyaga izi kubisa nk'umuyaga amaze ngo zikwira imishwaro zitangira kugira gute kwihinda zishaka guhunga amaze ngo wa mwuka wari muri ya yindi ya mose ngo amaze ngo urazikubanura ngo umare uzishira ku murongo uzishira kuri line zitumva zitabona ku mwuka w'imana ugira imbaraga wacu wamuzishira ku murongo gutya kandi uzishira ku murongo zose ziriko zireba ziriko ziza baba konikoni baraho batangiye kumva ibintu sisaho farao araho ngatangiye kureba bati nibike igitangaza cabashe nuko inzoka ya mose yari kose akariko kaza kose yari kwikamira kuja kazi kamira gusa kose none igitabo ngira cha commentaire biblia usema kiza kimbwira ngo inzoka imwe ngo yari kwiza kandi ngo buri mukonikoni wese yari kwamenya inzoka ntaruzi yobe ku inkazi iwe mu kiraro habe nubwo zo bamuka igihumbi uzumenye inka zawe mukonikoni yiwe yaribwa akamabwira abandi ngo iriya ni yanjiriwe iragiye none ngo iziwe zarangira umukonikana akamabwira abandi ngo njewe akazi kanje kararangiye izanje zirashira mugwezaho zose ngo zariwe zirashira ngo bamare bose barasohoka ngo baje hanze hariya hanze ngo baravugana ngo bakore inama ngo bamare baravuga ngo hano muri iki gihugu ngo haje umukonikoni shefu w'abakonikoni uko gakera bamwise mose ngo bamare farao n'umugore wiwe ngo bamacikamwe igikuba bamavuga tukuyu uyu nguyu ariko imana n'igitangaza ngo imana ibwira mose ngo iramubwira ngo iki kintu conyine ukoze icyo imana yashakaga kwerekana uwo munsi yashaka kwerekana ko hari imbaraga zimira izindi mbaraga imbaraga zimira imbaraga za egiputa zari zishingiye ku nzoka za muri manje zari zishingiye ku bukonikoni ibereka ko hari izindi mbaraga zije zishobora kurya izo
Asifiwe. None Imana yamubwira ngo ikukoze Mose. Ngo nari kurekura abantu b'Imana bakagenda. Atari ko reka mbanze nkubite Farawo amapigo 10. Yamitangira niba ari inda niba ari bikeri n'ibindi byose irabikora ngo imari kubikora byose. Yesa himbaza. Nukuri ari kubikora Farawo ngo kinangira ku mutima. Yagikora kinda kinangira ku mutima. Yakora kinda kinangira. Nukuri reba inda zikaza zikagera mu masahani ariko akinangira ibikeri bikazi imvura irubura rukaza n'ibindi n'umwijima ariko hari kinda atigeze atokwinangiraho reka ngubwire bwana sivyo hari ibintu satani yafashe byawe ku mutima n'ibindi yafashitishije amaboko aravuga ngo ntarekura isaha irageze uyu mugoroba bigiye kurekuruka mu izina rya Yesu Asibiwe. Amen. Igitonyanga cy'amaraso ya Yesu Kristo. Ngw'Imana imari bibwira Mose, ngiramubwira ngo igiye kirageze. Ngiramubwira ngo genda, ubwira abanyesiraheli ngo bagende bafata itungo. Amatungo bazafata umwana w'intama cyangwa umwana w'ihene. Nguzirinenge utaramara umwaka. Hanyuma ngo bahurye, simbigendamwo cyane. Ngo amazi arababwira ngo bazahurye gutya. Ngo bazahurye vuba, ngo bazahurye bakwese inkweto, ngo bazahurye bakenyeye kandi ngo bazahurye ngo biba bitwaje inkoni mbese ibyo bintu bine byose bivuze umuntu utangiye urugendo ni stand by uko mubikora vuba vuba bibiriza mvuga ngo ni pasaka ngo amara arababwira ngo amaraso y'uwo mwana w'intama arababwira ngo amaraso y'uwo mwana w'intama mwumve hano amaraso y'uwo mwana w'intama arababwira ngo amaraso ngo muzayabikira uriya munsi wa 14 ngo amara arababwira ngo ayo maraso ngo muzayashire muzayeminjagire kubihamambiro by'inzu no kunkomanirizo ngo hanyuma ngo kandi ayo maraso njewe nzohereza marayika w'umurimbuzi ngo uwo niwe uzaza ngo urugo rwose azabona ha maraso ngo urugo rwose azarunyuraho ngo inzu atazabona ngo amaraso ngo azinjiramo ngo namara akora akazi kagomba kuza ngo muri Egiputa hose hazaboroga ariko ngo abanyesiraheli bazoba batushe noneho ngo amara arababwira ngo ayo maraso ngo azababere ikimenyetso ngo kumazo yabo akiricho kimenyetso mu izina rya Yesu akiri kimenyetso cy'amaraso ya Yesu muri rimwe yaravuze ngo yitubonye hanzo ngo zatwitike abakiranutse tugira ikimenyetso kituranga afite ikimenyetso kimuranga aho izonko mu biganza bye ela kole farima shangala haleluya kimenyetso cy'amaraso Yesu atangwa iki kimenyetso gusa ni marayika nakibona umva nkubwira ufite ikimenyetso cy'amaraso Yesu Kristo nukuvuga ngo ntuzurimbuka ntiworimbuka marayika azaza yakureba cyangwa ikindi kindi cyacu cyose ukagira gute ukagira amahoro amaraso y'umwana w'intama w'Imana kandi arababwira ngo uwo munsi ngo uzaba umunsi mukuru w'Uwiteka ngo muzahore muwuziririza ngo uwo munsi itegeko ritangira ngo muzahore muwuziririza ngo mwebwe n'abana banyu ngo kuzagaza iteka ryose niyo mpamvu n'uyu munsi natwe dukomoka mu bwoko bwa Isiraheli bwa Ibrahimu niyo mpamvu tuziriza Pasaka ni nawo munsi mukuru ukomeye w'Uwiteka asifiwe ngo basohotse bateze amaboko ngo bishimye batakiri muri ka kaga ko gukubitwa no kugirirwa nabi Farawo ngo ararekura ngo aravuga ngo ni mugende ngo muje gukorera Imana yanyu Shirugo bamose bara barata muri gakondo yabo bavuye munda yo bavuye mubata umunsi ngo basohotse ngo bagiye bateza amabo kandi ngo Imana arababwiye ngo mwinjire no mu mazu yabo ngo ni mumara mugira ico mubaka use ngo bariko binjira kamugira ngo zana ico kintu hano ukamuki muha ntakindi ariko ndatekereza nko uwo duhiyo feva nko muri ubukiro no ja muri nakumati no kwa mvuga ngo ni mumpereze ibyo bintu byose biraho na mwebwe mwogira mute akwe imana akweme amaraso ni igitangaza feva ya maraso Yesu Kristo imana yanyu yabwira ngo mwinjire mu mazu ngo muze mubaka gusa ibintu ibo ntaguhakanaga ariko uzi kuvuga ngo urabwiwe ngo ja muri umujyi wa Nairobi ja muri umujyi wa Nairobi uhere rusambo uzoza ngo njye usuvuga ni mu Pekino kandi nta uhakana eh ariko no bagabone bamwe niba bifuje ngo bamure bamva ngo nanone twifuje reka twifuze nyine kandi ndagira ndibene wanyu abiyene wanyu ndabizi naba hariya haruguru hirya
ngo bamavuga ngo reka ngo bifuze umugabo umwe yamavuga ngo nanone ngo twifuje nanone yamavuga ngo uwo muhango ingunguru y'uzinoro kandi ingunguru inoro zingana gucya murushe zonyine zo kwamaze gutunga iwe yamavuga ingunguru uko nanone nyine yari nanone yagenye yavuze ngo tera twifuze singa wa mugore Elisa yabwiye ngo genda utire ibintu ugenda utire ibintu kandi utire byinshi iyo mpansoma manuka nzanama nkisoma nyine nkimanuka utaragera hajya munsi nagazana mangira nkuru hanone kuriya mugore yatiriye nkabiki ariko notira nimuntize imana ikambira ngo ugenda utire ibintu utira ndabujuzuza mu iki kintu sindwe umoja no huruka kasarani niko nimuntize notira ba ariko gutira ndagira nti kukibaho wacu niho niho kera ako naho hari heza muzi kwishenye yarimwe mu muhana bakamaguma kutuma ishenye gusa ngo yagiye kwa runa usarira ni sabune yagazi ija mu nzu zitatu cyangwa ikoti rya costume ikoti abagabo nka batanu bagaza baryambara bakarizindukana ngo rya koti ngo ryaraje wa biriya rero yari amahoro ariya niyo yari amahoro abantu gusa ubuse ninde wapfa gutira undi koti wari twara nk'umushugizi hari wapfa gutira undi koti biragoye kerese nyine uwo wizeye wo twari koti igihundu ugasangamo umuhanda zovu ariya yari amahoro habe ninka abantu barya bakamaga inkimwe ari bangahe mu muhana iriya si gakondo ba imana kandi izongere kwitugarura amateka mazima y'urukundo rw'imana yesahimbazwe reka mbabwire bibiliya izivuga ngo habe n'imbwa ntiyigeze ibamokera kandi muzi imbwa za nijoro ndimona zino zinaha akwino haba imbwa ba muriya giputaho ni uvuga ngo nta rugo rutagiraga imbwa kandi imbwa nijoro ntimuzi ko zazama zisubizamo zigasubizamo akangirigiri ni ukuri kose kandi ikivunge cy'abanyayisraheli cyasohotse mu giputa gutya ngo cyari miliyoni hafi zigiye kuba zitatu ariko uko zasohotse zose nijoro nimbwa ngo ntiyigeze igagira gute kubera sekirite y'amaraso ya Yesu le beme elango tambele sambela lango relekele mele ya go iyo uri ikimenyetso cy'amaraso habe n'akabwana ntikaza kumukera kandi utubwana tuzi tumukera na ba nyirinzu iyo twa twiga kumoka uwo munsi ntitwamotse nimuzamura twana siviwe abadayimoni n'utwana twabo iyo uri ikimenyetso cy'amaraso titompe elepes meya sombela sambele eko kaizame zambololo korona nta kindi kintu kiza kiturinda kikanaturagira ni amaraso nimuzamura amaboko asifiwe abanyayisraheli barasohoka baragenda basohowe mu mbaraga z'ikimenyetso hari izindi mbaraga bakoresheje hari ikintu bakoresheje gikomeye ikintu gishobora kugukura mu kangaratete n'akagubamwo kananiwe kureka ni amaraso ya Yesu Kristo igitonyanga cy'amaraso ya Yesu Kristo nikikugereho mu izina ryande rya Yesu Kristo w'i Nazareti icyakunaniye gukureka icyakunaniye ukagerageza uburyo bwose kugira ngo icyo kintu kireke reka nkubwire akiri igitonyanga cy'amaraso ya Yesu Kristo kigutonyangira ubuzima bwawe uyu munsi baragenda usare baragenda Yoshua agiye kwambuka Yorodani gutya kugira ngo abageze mu masezerano mureke mbabwire yohereje abahungu babiri baja gutata ikanani ariko arababwira ngo cyane mwinjiriye ariko ntibari kwinjiriye ariko batabanje kumenya isezerano ihari ariko nkiri aho ngaho nsubira inyuma gatoya usere ngo mose bamaze guhaguruka bamaze kugenda ngo imana irabareba ibona abantu baranebwe reka mbabwira abantu uri mu kureba gutya na biriya byose nababwiraga ni intege nke n'ubunebwe imana ngo yamibona abanyayisraheli bagize intege nke baranebwe kugira ngo imana kandi yongere ibwire mose kugira ngo ubujutse buze nuko yongeye kandi kurenuvera isezerano rasura kandi aranuvera kandi isezerano ry'amaraso igice cya 24 cyo kuva ngo amare mose rero ngo yamahamagara Nadabu na Abihu na Aroni ngo arababwira ngo nimuze hano imana yamubwiye ngo imana avugira ngo bazamure tuzamuke umusozi ngo baragenda ngo baje kuwegereza imana avuga ngo stop mose ari buzamuke abonye n'abandi basigara aho ngaho ahamagara n'aba bakuru 70 basigara aho ngaho mose avugana n'imana ngo amare aragaruka
arababwira ngo nimuhamagara abasore bagende bazani inka tuzitambe munsi y'uyu musozi ngo baragenda bazani inka barazitamba ngo amaze ngo agira ibicaniro 12 ngo arangije ngo amaraso ngo agira amaraso ngo ya maraso izanka batambye ngo yashira mu nzabye ebyiri ngo urwajwa rwa mbere ngo arushira ngo amaraso amwe ngo urwajwa bwa kabiri narwo arushira ngo andi maraso ngo urwajwa bwa mbere urunwa ya maraso ngo afata ya maraso ngo arayaminjagira kuri bya bitambo byubakishije amabuye arizo bivuga connection y'abanyisraeli cyangwa imiryango 12 ya Israheli ngo arangije ngo afata andi maraso ngo arangije abashira ku murongo w'abandi 70 Naroni na Nadabu na Abihu ngo bashira ku murongo ngo arangishagira gute ngo afata ikizinzo ngo atangira kubaminjagiraho ngo akaza kuri Aroni ngo aya ni amaraso y'isezerano le fermi de ensan aya amaraso y'isezerano mana ya Israheli we aya ni amaraso y'isezerano akaba usare bakama bishima baka amaraso haya bamenaho ngo aya ni amaraso y'iki y'isezerano ngo aya ni amaraso y'isezerano kugeza kuri babandi 70 bose imana ngo yamimubwira ngo noneho zamura abo bantu ngo bandebye ngo kubera kuko umaze gukora umuhango wo kugira ngo abantu basure bazigire ubujutse amaze ngo arabazamura ngo bageze ku musozi bageze hagati ngo amaze ngo imana gusubireka mu birenge byayo yaberetse gusoma birenge byayo bamavuga ati dutahe turayibonye ngo bagize igitaramo kidasanzwe ngo bari kubona ngo birenge byayo ngo hameze ngo nk'ijuru ngo ry'umwepwemure niba ari umwepwepure donc je vous recueille nous avons dit iyo ntabicu kiri ku ijuru ngo niko babonye mu birenge bya ku imana nziza mu gacwa uko bari bayibonye se mu kirenge usaba mabona bavuga ngo nuko ngo baratashe bavuga makuru ati mukombere mu mana imana yacira hahe amen yesu yupo ni kweli yesu yupo none ngo bagiye kugarikana ni kugira ngo binjire mu masezerano turataramye mu izina rya yesu bagucuranga neza n'ubusa kandi bwongere bugaruka iwacu tukabona abagabo bongera gufata ikizinzo mu buryo bwo mu mwuka bakadumenaho bakatuminjagira hambaraso bibiliya yatubwiye ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo Mose ngo agira gute ngo areme mapasaka ngo no kuminjagira iki la ferme tanse lango langulu meke simanga no kuminjagira iki mugabo uminjagira amaraso gutya rik sambole ko fermeyada nangrume kele prayer kamba gwire ngere hari yakuru ikanani hari yakunani yeriko nimara ngere kuri Yesu dusoze tutahe tani gitonya ngaca mara Yesu zamuri manso hello kwa Yesu kuna na mam Bwana sifiki. Singere chone fuza kombacho. Kombacho. Imitonda ariko. Arahindutse. Wamiduizina. Ambirindirisha. Rekambabwire narahindutse yampinduye izina amirindirisha amaraso yamenetse Gatoya nimuzamura amaboko amaraso
yamenetse yaguyeho urubanza baji kanani ngora babwira ngo nimushaka nimugurangiza mugere hehe mugere ni Yeriko irukwanke hano mwabwi irukwanke hano cangwe wewe ubangutse nimwirukwanke munsange hano lekesik enton ngwamaze ngo Yoshua barambika ikiganza ngora babwira ngo nimugende ngo mugende muji kanani ngo ariko cane cane mwinjiri Yeriko ngo bamare bama bagira bate ngo naba ariko uzikurambika ikiganza na Yoshua Yoshua kuvuga ngo kuramise ikiganza samabira numuriro gusa uzaba mutokombera Yoshua guvanga kuramu seki ganza yamaze ngo akubita ni muri mwakiri kiganza akubasha ntimabona ko arasifye sa mugiye ikanani muje gutatayo ariko cyane cyane mwinjiri Yeriko ngo bamare babasore bonye bagira bata ngo babasore baravuga ngo turagenda bagiye gutata cangwe gutata hazagenda abazabaje gutata nibande nibamaneko abapererezi bazabagenda gufira no guki gukira ngo bamare babasore bagira bate bamare basungwi no hano ma ngwino hano zana niyo ntebe zana niyo ntebe nabonye aho tere ndirimbo neza mu gitondo waririmbye neza cyane ngwino hano icara noneho babasore baragenda baje kanani ngo bamare gushika kanani baje Yeriko binjira muri Yeriko kuko Yeriko hari hakinze ngo bamare byarirukanka baragenda binjiye Yeriko ngo binjira babona urugo rwa Rahabu Rahabu yari indaya niwe wuriye muhamona hari ariko ko mubisetse n'urugero dutanze uyu siwe agize namahirwe uyu munsi akitwa Rahabu akitwa nyina wa Yesu ayo mahirwe yo yakurahe ari muntu arizo kwizera mwebwe murabisetse kuko amateka ya kera ntimukayibuka ukundi ngo amara rero arababwira ngo nimugende Rahabu akaba ari indaya akaba iwe ni indaya ya yindi mwuga kandi ikaba ifite na badge hano yuko ari indaya yagendanaga badge hano noneho no kunzu yiwe hari icapa kivuga kuko ari iki ari indaya nabo ngo bama baza bari kwaperereza tugende bama baza bari kwaperereza ngo bamare babona inzu y'indaya kuko niho bagomba kuja kugira ngo base nabishushanje kuko indaya iraza abagabo bose ari abanyamahanga arabandi ariko kwinjiramwo byari bigoye cyane kugira ngo bishushanye bamere nk'abanyiyeriko ngo bamare bagize hangaha noneho babona inzu yarahaba ni mukomanga ngo bamare barakomanga ni komanga ngo barakomanga ngo bakomange Rahabu nawe aza kubakingurira haguruka aza kubakingurira ngo aza kubakingurira abona n'abantu babiri baje kuko wenda we yaraza gumwe unda kubwacu unda kazo gucyo ariko yamabona n'abantu habagabo babiri bishoboke ko niko nina ko bimeze ko yarabonya abakiriya babiri cyarimwe uko amafaranga yari yinjiye menshi duburi uko kandi ko yabitekereje siko bimeze se ariko noneho Rahabu ngo abarebe ngaho bakingurire kingura arakinguye ngo akingure iba nkubareba neza ngo arabitegereje mwumve hani gitangaza cabaye asifi ngo abitegereze gucya barebye neza bitegereze neza ngo yamabona mu maso habo hadafite gahunda y'uburaya y'ibisanzwe ngo amare Rahabu ngo yamabakirana umutima mwiza yamamenya kera ngo abone ikimenyetso icyo kimenyetso yababonyeho ni ikimenyetso cy'abakuye mu giputa ni ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu Kristo kuko iyo umuntu avuye mu giputa avuye mu bjaha azaba mwiza siko bimeze ubwiza bwose buza buva mu maraso ya Yesu no ngo abona ari abandi ko mutari ko murebana ngo nabareba ngo amare rero yamabakirana umutima mwiza ati karibu uko kera igitaramo naha cha kitangiriye ngo amare Rahabu ngo yamavuga tuko aba bantu abanyeriko ni bababona baramwica tu bagomba kubica ngo amare agira gute icyo yakoze niki ngo yamayigira inama mbere yo kuganda ikindi kiganisha cyo cyose ngo yamababwira ati reka mbanze mbahisha aba bantu bofira hano ngo amare yamagira gute yamabahisha bahisha
wicarire mu wawe za muri mana cyubahiro asifi no no ora habu kari perereza abamaneko bayobozi babimenye kuko ba hari abantu b'abanyesereheri baje binjiye ariko bama baza bamenya neza amakuru kuko binjiye kwa rahabu kera abakomando baba baraje babageze kwande babageze kwa rahabu ngo bagere kwa rahabu barakomanza rahabu ngwino ngo akomanga baramubaza ngo se babantu bari hano bari hehe bajweze hano baba yuda b'abanyesereheri ngo yama babwira rahabu yama babwira ngo bari hano kuko we ntaca hafite kuko we ni ndaya azasorera leta ntacaha yarafite zo kuraza mugabo wari wese none arababwira ngo bagiye ntimunaho yari kwababwira ati bamaze kurenga ahubwo ni mwirukanke muje kubagira gute mugende mafatire hafi batarambuka Yorodani ngo bamariga babona ko babwiye ukuri kuko ni mwene wabo nawe keraga igitaramo cyakomeye abantu yagize gute yabahishe kandi keri utarama nyena iyo amaraso ya Yesu Kristo yakujeho keri ubugize impuhwe uzo wamugira impuhwe uko abandi bari bene wabo kera bagiriye impuhwe amaraso ya Yesu Kristo neza tumugira impuhwe Hallelujah! Ti wogira impuhwe umuntu utari kimenyeso cy'amaraso ya Yesu Kristo uzo mwirinda isahiye yose aza kwica umuntu utari kimenyeso cy'amaraso ya Yesu uwo isahiye ariyo yose akuboneye umwanya nuko ari leta gusa uko kenshi tuzaturindwa na leta n'amategeko ariko bakuboneye uburyo ni kufanya bo gufanyiye umuntu gusa urimo ikimenyeso cy'amaraso ya Yesu nuwo gusugira impuhwe ni muzamushye bwana sifiwe haleluya haja bibiliya nako si bibiliya ni umugani bazavuga ngo kubaho kwiki kwimishwi ngo simpuhwe z'agaca aha noneho barabuhuye babaragiye ngo bamare kugenda rero umwumva uko bibiliya yambwiye ako gitangaza cyarabaye ngo amaze ngo yama rahabu ngo yama basangaho yari yabashize hejuru ngo amaze ngo yama babwira nimuze hano mugaruka muvuye mu gitaramo muvuye masayina ngo amare rahabu hagurwa rahabu ngo yama babwira ariko bari bicaye nyine opposite gutya nyine barebe neza amaze rahabu ngo arabareba ngo amare kubareba ako yeme w'Imana ngo arabareba ngo abarebe gutya ngo arababwira ngo none mwumve mbabwira amakuru mwumve rahabu amakuru yababwiye arababwira ngo uyu munsi mwari gupfa atariko nabagiriye neza nabahisha bati none kubera ko nabahisha bati namwe icyo mbasaba ni ikintu kimwe munsinyire isezerano ry'ikimenyetso kandi mumpereze ikimenyetso ikimenyetso uzi ikimenyetso ni sign noneho arababwira ngo munsinyire iki ikimenyetso ngo bamare baramureba baramwitegereza ngo bamare rahabu yamababwira amakuru y'Imana y'iwabo yamababwira ngo mwebwe ati mureke mbabwira amakuru y'Imana yanyu ngo bababwira ukuntu Imana yabo yabakuye mu Giputa ngo arababwira ngo twamenye ukuntu yasize igize Egiputa ngo Imana yanyu ngo twamenye n'ukuntu ngo yabakuye mu Giputa ngo yabageza ku nyanja ngo inyanja igacikamo kabiri ngo twamenye ukuntu Imana yanyu ngo Yesu Siyoni na Ogi nabi ngo twamenye n'ukuntu Imana yanyu za muri Imana cyubahiro cyane bari Imana yo hejuru no hasi ngo kandi ngo twamenye amakuru neza ngo yuko Imana yanyu ngo izobazana muri iki gihugu ngo kandi umuntu wese wo muri iki gihugu ngo yagize ubwoba bacitse umugongo ngo abantu bose bararembye ngo none rero ngo ndagira ngo mbabwire ngo ni munsi nyirisezerano ry'amahoro isezerano kandi mumpe ikimenyetso cy'ukuri icyo kimenyetso cy'ukuri kugira ariko ababwira ni ikimenyetso cy'abakuye mu Giputa uko ntimo yazamuka azibewe icyo nicyo kimenyetso cy'ukuri ngo amare rero abasore bamamureyo ngo baramureyo baravuga ngo ariko iyi ndaya kera tubwira ngo tumusinyire ikimenyetso gute ijambo rya mbere ni indaya ijambo rya kabiri ni umunyamahanga uyu nguyu ni umunyamahanga ntari mu barazwi iby'isezerano ngo amare baramubwira ati turagira gute n'abagabo babaguye mu kibazo ngo amare ariko ineza yabakoreye ngo ariko bumva abahamirije Imana y'iwabo ngo amaze ngo bamare bamavuga nabo bamavuga ati ibyo ari byo rwose uyu mukobwa cyangwa se uyu mudamu tumusinyire ikimenyetso sinzi ukuntu bafurunduye agashumi cyangwa se akagozi k'umutuku ako sindagashakira ubushakashatsi ngo menye ahantu bagakuye niba baratwitwazaga k'ikimenyetso ariko nico bibiri ivuga ngo yama azana bamba bazana akamenyetso k'umutuku ngo bamare ko bamenye akamenyetso k'umutuku cyangwa agatambaro cyangwa akagozi ngo baragafata gutya ngo baramubwira ngo wa mudamu we cyangwa erahafu reba hano neza reba hano ngo baramubwira ngo uri kurareba kano ariko gano umutuku gashushanyije amaraso ngo uri kurareba kano ngo ntubona kano kandi rahabwa igitaramo cyakomeye ariko arababwira ngo igihe muzazira ngo njewe ngo ndetse na data na mama ngo ndetse n'abakuru banje n'abarumuna banje
ngo ntacu tuzo ngo ngomba kuzotureka mukaduhisha nabo baramubwira ngo akira ngo urabona kano gatambara aka gafate ngo baramuheza kagatambara ngo baramubwira ngo ntubona akagana tuguhaye ngo ahangaho ugiye kutunyuza muri ridirisha kuko yaratuye ku nkike ngo ahangaho ugiye kuzotunyuza ngo ari huzogashira ngo iyi nzu yawe ngo nidusanga iriho aka kamenyetso ngo ntacu zoba ngo bamare bamubwira ijambo rikomere iteye ubwoba ngo baramubwira ngo yindahiro tukurahije ngo nta mugayo uzoribaho reka ngubwire iyo amaraso Yesu Kristo yirahi iyo ndahiro ukemera amaraso Yesu Kristo iyo ndahiro nta mugayo uzibaho kuzageza iteka byose ngo bamare baramuhaba ngo bamare bamabagenda nimuze tugende bagiye kwande bagiye kwa Yoshua ngo bashike kwa Yoshua muze mugiye saba bahungu dabwe usigara bagiye kwa Yoshua abandi nka batatu nkabane kuko tugiye no gutarama mukanya gatoya abandi nka batatu nkabane abakobwa n'abahungu musanguriye mukobwa hari mwihute vuba vuba ariko bajya bazabanguka batari bene babandi bibinyeteri n'abakobwa muzamuke uyu ni Yoshua Yoshua rera arababwira ati nimumbwira amakuru mwagiye gukora babahungu na confidence bamubwiye amakuru yabashya Yoshua arababwira ngo none mwasize musinyi kimenyetso uwo muntu gute baramubwira ati ntakundi twari kubigenza nuko byagenze ati kimenyetso cy'amaraso nico twamusinyiye ngo amare Yoshua arababwira ngo ubwo mwakoze ibyo ngibyo ati nanje ndabyemeye nubwo ndi chef sino bivuguruzaga ikimenyetso cy'amaraso ntawuzi ukivuguruza ngo amare rero ubwo ngubwo Yoshua yamagira gute yamayumva kuko ahakikishije urugendo ko bagiye kwambuka bagiye no kuzogerekana Yeriko ngo amare bamagira cy'amabagenda tugende bagenda bagera Yeriko ngo bagera Yeriko babwiriho habagwa amabwiriza bamarayika kera yari yababwiye ikomeza bigenda ngo barazenguruka bazenguruka inshuro zirindwi inshuro ya karindwi bazenguruka inshuro zirindwi ngo bavuza akaruru Yeriko irabomoka mu izina rya nde rya Yesu ngo bamare rero mwagare mwebwe hariya ngo bamare rero mwebwe abanga bakera Yeriko munsi yabomotse mu izina rya Yesu Imana irakomeye nuko nyine tutagira amatwi yo kumva neza ariko Imana irakomeye nuko nyine twazi amatwi yazibwe yara banyashaza nibitibagiraga Imana irakomeye bacu nguvuza Mungu ibintu by'amaraso Yesu Kristo tambule effort ukuno guha bibiliya gucya nkagura ngo akira no guha bibiliya gucya nkagura ngo akira ndi mu mbaraga z'Imana gucya nkaguha ijambo ry'Imana gucya Dore murebe namwe Imana yarababwiye ngo nimuzenguruke gusa ye mutegereze imbaraga zizenguruka gusa ibirenge gusa hari igitabo kimwe nasomye carambwiye ngo abari ariko bari hejuru kunkike hejuru amakuru yariko sino yavuga none ahangaha ngo umugabo umwe ngo akazabareba hasi ngo akazababwira ngo ariko mumeze gute ariko ngo umugabo umwe yari yizeye ngo afata akagozi ngo akaza kurura cyaga ikuta ngo catinze kugwa kubera kwizera yari afite ngo amaze wa mugabo azabwira ngo ariko wa mugabo we ngo ibyiringiro ufite byo kuvuga ngo aya mabuye yogwa naya ngo amare ngo yamamubwira ngo uko uri kureba ngo siko Imana ihayireba asifiwe barazenguruka gucya gusa ngo bageze inshuro ya karindwi bazenguruka inshuro zirindwi birukanga bavuza na karuru ngo barangize Yeriko irabomoka yeme Yeriko yarabomotse ikaza yikama hasi ngo umuntu wese injira hashaka maze ngo barangije akazi ngo Yesu wabwira abasore bombi ngo arababwira ngo nimugende ngo muje kwa rahafu ngo mugende muje kureba uwo mwasize ucaka imenyetso ngo murebe uko bameze amaze ngo babasore baragenda ni munsi yuko bari bafite iki musarire za muri Imana icubahiro haleluya ahangaha baraza kuri yanzu yarahabu yonyine muri Yeriko niyo yonyine itaracitse ngo n'umututu kubera hiriho cha kimenyetso gusa cha maraso ni muzamura amaboko kankubwire timubona iyo uri ikimenyetso cy'amaraso habe nubwo hoza imivu hakaza imiraba hakaza intambara zimeze gute ntiwocikaho umututu uzuhagarara we ngo bose baratuje bafite amahoro abandi bose bashize ngo bamare babasore ngo barabarekipera ngo ati nimuze tugende kwa chef Yoshua ngo bamabashira haba imbere uyu gandi we wakoze ibitangaza byose baba baramuzanye muzanira hafa muzanamwe mwamwagize baba basanyira hafa ngo bamugeza kwande Yoshua kwa chef ramuri marisha bayiro cyane
asifiwe kandi uratangara ruhya ko ndakubona neza utangara ruhya nakubona ko kura mikwamikwa nimuzamura amafuko yesa himba le ferma dans sin que le somme ngomaze yashua ngo aravuga ngo ni wewe rahaba ngo ni wewe wahisha ubwoko bw'Imana ni wewe wakoze biriya bintu wa mukobwa we ni wewe rahabu nawe keraga we yanyagira tumamubona wewe woba wewe ugeze imbere ya shefu hano hejuru bakuzanye bavuze ngo ni wewe wakoze ibintu bikomeye wogira gute hari ngo ukunje ijosi riza rya marimera rishya rya marinega ni muzamura amaboko mwe asifiwe sa ariko ndo gutamuka sinima ngo tumva ko hari Do you manage to hear? Yes, I'm back. Gomaze, Goshua Mugango Mukoga, Gimshova Korea, Bariabasu, Gobakakushaki Menet, Gonan Gendumuyobos, Le Fermier, Sangole Le Forme, Andole Le Forma, Andole Salibari Ascend. Yes, I him back. Gitangaza cyabaye. Winoma. Gitangaza cyabaye ngo Yoshua tanga itangazo. Mu nganda abantu bose bumva. Niba gaburi kiyongoze. Ngo yamavuga ngo uyu munsi umukobwa. Ngo ijo yakoze. Ngo dukire kumuhemba ikintu kimwe. Ngo uyu munsi ndacitswe mu nyamahanga. Ngo abaye mwene wacu wabugufi. Ngomara umusore umwe witwa umwe muri aho ngaho witwa Salomoni w'umunyesiraheli bwite ngo yamavuga ngo nanjye umukobwa ngo ngomba kumushaka uko kera murebe le femme tanzo zengoni mete lembize meseme yewe mu munyesiraheli yamamuku za korosha akosha mbabwire uyu mukobwa yari indashya kandi yari umunyamahanga kandi kugira ngo mategwe kuve mu bunyamahanga winjire kuko ubanza kuja muri nane muri kuri supreme
ni mbigunyiro mategeko maremare cyane ariko iyo wemeye amaraso ya Yesu Kristo w'i Nazareti uzawama winjira neza uwo munsi haleluya umva mbabwira makuru yamavuga ngo wewe kuva none ngo baye umunyesiraheli ngo amare Salomoni nawe yamavuga ngo ndamushatse ngo amare kera yamufata aho ngaho injuzu bitekereza zantekereza ko nta nidota yabasha none byamye bigira bite byamye bikubita ngo utya ngo pa Salomoni yabyaye nde ngo baje kubyara babyarande ubanza barabyaye umwe aho ngaho yamabyara Obedi ngo Boasi Boasi abyarande Boasi abyara Obedi Obedi abyarande Yesayi Yesayi abyarande abyara Dawudi Dawudi ni se wande ni se wa Yesu Yesu ni mwene nde tugende Yesu ni mwene nde Dawudi mwene nde Yesayi mwene nde Boasi Boasi mwene nde Salomoni ni ukuvuga ngo Salomoni yabyaranye nande narahaba aho none yabaye iki cya Yesu sinyura kuruza Sasa ikiyozo mfite muza mubujina nka bafite impungenge yego nico gituma baza bababuza bakaba hani minota bakamaho hagarara ngo ni murekeraho nuko muza mubujana impungenge muve mbabwire sasa twa dukora ibintu byose tugira gucyo Kandi hobshina ni mpungenge nta gutogukata Njye nta muntu wampagarika kubyina ntibibaho Kubera iki niba wamerewe neza kundusha Arusumerwa neza kavuga ni mpagarare Azaya amavuga ngo ni mugire gucyo Umunsi umwe nagiye kubwiriza ahantu muri ADP None ngo mari gushaka bamavuga ati izi ni nzaduka Ariko banyima kubwiriza Ngo bandebe gusa Mama avuga bati uyu muntu nta uyu muntu nanege ahantu mucara ngo bandere gusaba banyangisha ijisho gusa mama usare bakama mu nama y'ikanisa bakama bavuga ntabwiriza ndicaye aho ngaho uko navuye ibutare kandi nahandi gakenke ugiye kuja za ruhengeri ba inama y'ikanisa bakama banga nuko wari wampamagaye aragerageza biranga tusenga ikanisa rya mu gitondo nicaye aho ngaho tibampaye no gusenga ni sadaka ukoga mu mugoroba umushumba ni ugomba kugira gute ni ugomba kuza kubwiriza ngo amarega wa muntu ntararakara ati nyabuna umuntu wavuye ibutare mwamuhaye nawe akavuga iminota mike ngo bamare nyuma ya saa sita umushumba gayaje umushumba iri yahijya ni bene wa muntu umeze ushoreza gitangaza cabashye ngo bamare mbona baranyongoreye ati mbe nkusuhuza ikanisa bampereze banandika ku gapapuro ngo iminota irindwi iminota irindwi kuva ibutare ntihariye ngo iminota irindwi ariyo mvuga sawa ni amavuga tubwo ari iminota irindwi ubwo mbonye gusa agatuti ubwo mbonye gusa agatuti nta kibazo iyo iminota irindwi iyo ndayikoramo kandi bari bafite ibyuma bari bafite imizindaro kera narebye sente nyibona ijamwo flash ngomare ngo mpaguruke ya minota 7 bavuga ngo mureke maze ndirimbe kandi gasinze kuririmba ngomare namashiramwo flash ndibuka n'indirimbo narimbye uwo munsi amaze ngira gutya ngo nkubite gutya mbona kumuriro umanuka amaze ngomare ndakata gutya ngo nkate gutya namabwira ngo tugiye kwirukanka namabwira ngo imana yabwiye Yesu namabwira ngo uzakandagiza ikirengana uyu musozi ubu ngubu turawufashe mu wacu birashitse no kuri uko gana abanyamwuka gusa bariko banyangisha ijisho bariko banyangisha muko murabyumva
nuko uko akogana abanyamwuka bateye ubwoba ngo mvuga gusango nuko nimahaguruke twiruke narirutse ngo amari maze banyiruka inyuma naho ga namye mbwira uriya ngo yamashiramwo inani kandi ko twari hanze ku musozi namubwira ngo ashire ku volume yose amaze ndiruka amaze banyiruka inyuma turiruka gucya ngo tugaruke gucya ndakata mbona ko umushumba ndeba ngo mare gukata gucya namwe bati ndabere minota isigaye bararebye basanga asiga nk'i minota 3 nimushukubitemo kandi amaze ategera gucya mba nkuvuga ngo kundi minka zingahe namwe ngo le ebome sampe ngo namanga ngo kazingahe noko amaze mbona ko abantu ngwi nubwo bagize gucyo kera twahuye kubitemo kandi amaze ngo bakubisemo bakubitamo kandi amaze turasoba kandi turiruka igitangaza cabaye nuko umushumba nawe yatwirutse inyuma nawe no tugarutse ya minota 7 irangiye ngo ngire ngo ndika umushumba yamahaguruka ngo iminota yose y'uyu mugoroba ni yawe bari bafite na fundraising yamavuga ngo nawe ikoreshe usaba uwo munsi bazanye inani amabase niyo bari kubatangira mu isadaka bakaza baje kuzana amafaranga mu rugo bari bafite kugura ibikoresho bakaza bagira umushumba ntiyavuze ariko natangaye uza abanyamwuka abanyamwuka none ngo dusoke umugore wiwe araza aranyegera umugore w'umushumba ari mu ndimi gusa akaza amvugisha gusa mu gifaransa ci mu mwuka akaza amvugisha nane nkamusubiza ngo amare yamagenda akaza abwira umugabo wiwe ngo uyu mugabo natahatageze mwacu ngo ntatahatageze mwacu uze utahutamuzanye umugabo ngo amare umugabo ntiyamya anshira mu modoka ati tugendega mu rugo umugore kuyavuze turagenda sanga umugore yajanye n'abandi bayumbe baho ngaho nyine ngo amare bo muri ADP amaze bateka icyayi ico cyayi amaze bateka icyayi ngo amare usare bariko bakizana bakaza bakizana mu ndimi bakaza bakizana mu ndimi nanje nkakinywa mu ndimi twama tugira gushya gusa twama dusa abanyamwuka akuzi kunywa icyayi cy'umugore w'umunebwe kiza gihanda hano kiza gitwika mwebwe mwega mwega ko murabisekaga mwebwe nta ntibigize uzuteka icyayi kimeze gute noneho ngo mara rero yesu ahimbaza icyantangaje kandi jewe nasengeraga muri EPR kandi muzi EPR na ADPR ko bitaza bifa guhuza cyane ngo bamarega barambaza ati se uzusengera nanje kandi nabonye umwuka wamye ugira utya namubabwira ngo ni muri EPR ngo amari umushumba yamavuga ngo ife kubayo nta kibazo ngo ariko icyo tukubonanye ngo nico gikuru ngo none ngo amakanisa yanje muri ADPR hano igakenke yose ni wari uyoboye gakenke na karere ka gakenke ngo yose ndayaguhaye ngo uzuzu yabwirize mwo ngo ukushaka kera ko simba abantu bari banze kumbwiriza none kera bigenze gute duhimana icyubahiro yesu ahimbaza n'amaraso duhimana icyubahiro cyane yesu ahimbaza rahabu yinjizwa mu masezerano ibintu biba birahindutse uwari umunyamahanga arahindutse reka nkubwire nawe amaraso yesu kirisito niyo yagukuye mu bupagani akubwira umwana w'imana niba hari n'ibikuzinze bikurwaho mu izina rya nde amaraso ya yesu kirisito w'i nazareti reka mbavugeho bakeye mu minota nk'itatu ndiko ndabona ni minota ihayigenda yanyu yo gusohoka amaraso y'umwana w'intama w'imana amaraso yamenetse yanguyeho urubanza yarabohoye ndaririmba kuko nzi yuko nababariwe umunsi yesu bamufashe mu gitondo nabivuze simbisubiramwo ngo baramufashe bamufata mu gashamba k'igestemani yesu yari afite uburenganzira bwose bwo kubamara kuko yarababwiye ngo ninde mushaka ngo bose bamabikubita hasi ngo arababwira ngo abone mubareke nije mureba ngo amaze ngo arabihorera baramujana yesu kirisitu baramujana ngo bamugejeje ku musaraba bamukoreraho ibintu byinshi ariko ngo ijoro yagacaga bambwa niryo joro baza bita ry'imibabaro ngo amaze baramutesa bamugirira nabi murebe ibintu bamukoreye ibyo ngibyo byari ikimenyetso cyo kugira ngo ave amaraso kugira ngo jewe nabo tugire gute tubabarirwe amaze ngo barabanje ngo bakaza bamukubita inshi bakakuranwa ngo kandi yararanye n'abasirikare 600 nibo bararanye nabo iryo joro ngo bari ko bamudidibuza bari ko bamugira uko bashaka kugira ngo jewe nabo tugire gute
tubabarirwe amaze ngo bakamukubita imigeri abandi ngo bakagira gute abandi ngo bakamucira nico kimenyetso cy'ambere bakoze gikomeye kumucira usarire mureba abasirikare b'abaroma ngo bakazafata umwana w'intama wavuye mu ijuru ngo amaze bakamucira umuntu iyo kugucira kugucira ni kimenyetso cy'igisuzuguro cy'anyuma cy'ikwisi ni ukuvuga ngo umuntu agucirire abavuze ngo aragusuzuguye biheka yesu kristo yamareka niyo mpamvu yesaya yavuze ngo arameze nk'intama ngo icecekeye guke muri ubwoya ngo amaze ngo araceceka gusa baramucira ngo bakikonkomora bamara bakamucira kugira ngo njabe nawe tubabarirwe ibyaha akutekereza yesu kristo umwana w'intama wariko igisuzuguriro niyo mpamvu twakuyeho igisuzuguriro ni ukubera kuko igisuzuguriro cyacu cyamubwiyeho ngo amare kandi icyakabiye bamukoreye gikomeye cyane asifiwe asifiwe ngo bamutere imisumari iyi misumari bamutere imisumari ikomeye sinivugaho nayo nayivuze mu gitondo icya gatatu bakoze ngo bamukubise inkoni mirongo itatu n'icyenda izo nkoni mirongo itatu n'icyenda ni inkoni zakubitwaga zari zimwe itegeko rya sanendere urukiko rukuru hey le fermele ya sandre izo nkoni mirongo itatu n'icyenda zasobanuraga ko arizo groupe z'indwara mirongo itatu n'icyenda zibaho ni ukuvuga ngo buri ndwara yose indwara zose zibaho ziri mu magroupe mirongo itatu n'icyenda niyo mpamvu yesu yari kubitwa inkoni imwe igroupe yose imwe y'indwara ikavaho yakubitwa indi groupe ikavaho mirongo itatu n'icyenda inkoni zose niyo mpamvu nako yesaya yabivuze yaravuze ngo ni ukuri ntimba zacu ngo nizo yagize gute ngo imibabaro yacu niyo yagize gute niyo yikoreye munsi yamavuga ngo ngo imibyimba ye niyo yagira gute niyo yadukirisha ntabwo ari imibyimba ikinyarwanda kiza kivuga neza igifaransa muzagisome kiza kivuga iki kiza kivuga ibisebe kuko ibisebe nibyo bivamo amaraso imibyimba ntizivamo amaraso ngo ibisebe bishya nibyo bigira gute nibyo yadukirisha nibyo bivamo amaraso niyo mpamvu tuba dusengera umurwayi gutya kujya turiwe turi ko duhamya asifiwe ibimenyetso ikindi cya gatatu cyabashye cya kane nako ngo bamwambike ikamba ry'iki bamwambike ikamba ry'amahwa amaze ngo inshunzi z'amaraso ngo zikaza zigenda gutyo amaze umuntu umwe waririmbye muri kiriya gitabo cyo gushimisha araririmba ngo yesu yageze mu rwanda ngo ni burundi agerayo ngo yigereye Tanganyika ngo ni bugande ni kongo iyo ndirimbo ntimuyize ariko iba mu gushimisha uwo mugabo ukuntu yahishuriwe nuko yahishuriwe ikamba ry'amahwa ry'amaso yari kwenda impande zose zine zise niyo mpamvu amaraso yesu ntiyageze muri kenya yesu ntiyageze mu rwanda ni burundi ni kongo amaraso ya yesu kristo yonyine niyo atazayimirwa n'imipaka uko ngo yari kwagishururuka gutya akagenda impande zose zise ngo byavuga ko aya maraso atazimirwa n'imipaka ngo amaraso azagenda akagera hirya no hino ku isi niyo mpamvu amaraso aba basaza b'iwacu base uyu pasiteri bahagaze bakizwa batarigeze biga n'iki n'abantu b'ubutumwa ni amaraso yageze iriyo amaraso akagenda akagera urukombe abagabo basaza b'iwacu bagakizwa umunsi kajana ikakizwa ni igitangaza ntiyari azi gusoma umubembe gusa yanyuze ahantu ngo amaze amubona na gatirete ngo aramubwira ngo ese ngo ako kantu kavuga gute ntiyari azi gusoma ngo aramubwira ngo aka kantu kandi ngo kanditseho umugabo witwa yesu ngo w'i Yerusalemu ngo wapfiriye abanyabyaha kajabika ngo yamavuga ngo naje ngo ndamwemeye ni uwo munsi kajabika akizwa amaraso atazayimirwa n'imipaka asifiwe sa ica nyuma ngo yesu ngo aje ku musaraba ngo agenda uko yakabaye yabambwe uko yakabaye ngo aje ku musaraba w'urukoza soni ngo amaze ngo abantu bose baramuseka kugira ngo isoni zari zituriho kugira ngo zikurweho ica nyuma bibiliya zivuga ngo nimwumvije amaraso ya yesu kirisito gushenjagurwa ngo niyo mpamvu petero yabyanditse aravuga ngo ubwo yikoreye ibyaha byacu ngo bibambanwa ku giti ngo kugira ngo tubabarirwe ibyaha yesu ahimba bibiliya zivuga ngo dufite umutambyi mukuru ngo utarigeze yinjira mu ihema ryubatswe n'amaboko y'abantu ngo ahubwo ngo winjiye mu ihema ngo ryubatswe n'umwami imana yonyine ngo kandi ngo ntiyinjijwe n'amaraso y'ibitungwa ngo n'ay'amapfizi ngo ahubwo ngo yinjiye mu ihema ngo ubwiwe ngo kandi yinjire ubwiwe ngo mu mwenda ukinze ngo kandi ubwo yinjiye ngo ntiyitwaje amaraso y'ibitungwa n'ay'amapfizi ngo ahubwo ngo yagiye ubwiwe ngo agenda yitwaje umubiri we ngo kandi ngo tubonere igitambo kizima ngo cy'iteka ryose bibiri ikavuga ngo ngubwo amaraso y'ibitungwa n'ay'amapfizi ngo nivuge nk'inkagiriza ngo se ko byamenjagirwa ku bantu ngo bagahumanuka ngo singanzwe amaraso ya yesu kirisito ngo ntazarushaho kuduhumanura ngo kugira ngo tubone ko dukora umwami yesu nimwakire amaraso ya yesu muri ibyo yaravuze ngo abantu batihana ngo bongeye kumubamba ngo kandi wowe ni umuruho ngo ukabije cyane reka mbabwire kugira ngo ubujutse buzi kandi isari isura rigira umwimerere
nuguhora turi muri uje ravuze ngo nubona ngiye kwibagirwa nguzanyibutse nubona ko ngiye kwibagirwa imibabaro wangiri igori gota mwami Yesu zanyibutse asifiwe Yesu yamanya gumutsima arahumanyagura arangije afata ni gikombe ngo arangije arakibaha ngo aravuga ngo iri ni isezerano rya maraso yanje ngo atambwa ku bwa benshi kugira ngo babarwe ibyaha amaraso Yesu Kristo yonyine niyo yonyine aza Yesu umuntu akamuhumanura akagira gute nubona abantu ko barakuvuga ngo uri runaka reka nkubwire tukaburane ahubwo wewe uzabanza umenye kuri ikimenyetso ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu Kristo nicyo kidutunganya kikatweza kikatugira abo turi kikatugira abakristo buzuye iyo utari ikimenyetso nukuvuga ngo ubukinguye bo warikinguriye ariko uyu munsi wa none ikindi cyanyuma amaraso ya Yesu Kristo niyaza dukuraho umuvumo umuvumo karande umuvumo yose yatubayeho amaraso y'umwana w'intama w'Imana igitonyanga cy'amaraso ya Yesu nikigutonyangira mu izina rya Yesu Kristo nimwakira igitonyanga cy'amaraso ya Yesu Kristo nimwakira igitonyanga cy'amaraso ya Yesu Kristo uru rusengero turimo uyu mugoroba none igitonyanga cy'amaraso kimanuke muri ritorero mu izina rya Yesu za muri Imana ishobora cyane asifiwe reka turirimbe karirimbo kagufi iminota asigaye iminota 10 turirimba karirimbo kagufi amaze twizihize insinzi yo kumusaraba Jewe nawe twarababariwe Jewe nawe twarababariwe Yesu kumusaraba Radufiriye twese waduje n'Imana Niyo data wa twese Bangana barahera Niyo batabutsemo Jewe nawe twarababariwe Hallelujah! Hey!
musaraba yadupfiriye twese yaduje n'imana niwe data wa twese bamwe nda mube nk'abaturegerera mikrofone zigire jejuru nawe ugire dusigaranye iminota mike yadugiye guhimbaza imana mu rwego rwo hejuru kubera ko imana yatanze yesu tamwo cage sirimba twari turimo cage kandi none muregere gutya za muri mana icubahiro hallelujah umva kubwira huri aho wicaye aho titwoba tukibonye umwanya iminota yashize muri iki gisirimba c'iminota 5 ikibazo warufite amaraso Yesu Kristo agitonyange gitamuka mwizina ryande mwumve mbabwire ibi tuba turi ko dukora tuba tubyizeye dufite n'ubuhamya bwacu titubivuga gusa gupfa ubusa none rero muri iyo minota 5 ikibazo cyari wari ufite gitonyangira ubuhamya n'amaraso ya Yesu umutima wawe wari wirinangiye umwenjagirwa n'amaraso ya Yesu hanyuma utahe uyu munsi wa none uri muzima mwizina rya Yesu ngacuranga sha kandi tugende mu buryo buzima bayoborwa n'umwuka nibo bana b'imana abayoborwa n'umwuka nibo bana b'imana abayoborwa abayoborwa n'umwuka nibo bana b'imana abayoborwa abayoborwa n'umwuka nibo bana b'imana bana b'imana turabana b'imana
Zamuri mane cyubahiro Yesu ahimbazwe cyane ndetse habe n'imisozi y'iwacu igitonyanga camaraso kiyatonyangira mu izina rya Yesu nico cyonyine cyo dukuraho muvumo nimuzamuri mane cyubahiro muzi ku Imana yo dutabara muri iki gitaramo cyo uyumugoroba kubera gusoko twizeye amaraso y'umwana w'Imana ari ubutsinzi bwacu bukomoka tugiye gusubizamo twese amaraso ya Yesu tuyaturire kuri iyi misozi ndetse no muri kirya na kivu na siti kivu imbaraga z'Imana zihameneke amaraso ya Yesu zamuri imana asifu zamuri imana cyubahiro uretse zamuri imana cyubahiro sinzi ukuntu hamukoraho ngaho mugasana babijarira kandi uze kuza niwe ugiye gusenga mukanya ngwino muhoza naze uze kuze gusenga tambuka wa tambuka se gripe yabanyishye nakurangira ibinini uja kunywa mukana na maraso ya Yesu za muri mane cyubahiro cyane nimutume nk'abaguruka le ferme de santé le cosine abayoborwa n'umwuka niwo bana abayoborwa abayoborwa n'umwuka niwo bana b'Imana abayoborwa Imana igira neza Imana y'ubuntu Imana itwemerera kandi Imana idufite Bugingo bw'abera tugushimiye uko tugushimiye kugira neza tugushimiye ubuntu tugirira tugushimiye umugoroba mwiza tugushimiye abana bawe tugushimiye abageza aha tugushimiye abataramye tugushimiye abakuvuze tugushimiye abagukoreye tugushimiye abakunezerewe tugushimiye abagutegeye amaboko tugushimiye abakuzamuye tugushimiye abavuze izina ryawe tugushimiye kugira neza tugushimiye urukundo dukunda tugushimiye ubwiza butagira kagero dushimiye kuko uri kumwe natwe dushimiye kuko tuzi dushimiye kuko dufite dushimiye ko twavukiye ku ngoma ya shimiye ko tugenda kugawe dushimiye ko turiho kugawe shimiye ko tuvuga kugawe shimiye ko dutera
duterana ku bwawe nshimye ko duhagaze ku bwawe nshimye ko dugukorera ku bwawe nshimye ko duteranya ku bwawe nshimye ko watuzanye ku bwawe nshimye ko twiriwe ku bwawe nshimye ko duhadugenda ku bwawe nshimye ko turi imbere yawe nshimye ko duhagaze imbere yawe nshimye ko turi batoya ariko kabura tuzi nshimye ko duhatu kuvuga kabuhaye wumva nshimye ko duteranye ukaba turi hafi nshimye ko turi kumwe na ukaba tugira imbabazi nshimye kuri Kristo natwe tukaba ubwoko bwawe nshimye kuri Kristo natwe tukaba ubwoko bwawe nshimye ko kugira neza nshimye ko kuri ibanga ry'abera nshimye ko kutubika ibanga nshimye ko kudufite nshimye ko turi mu masezerano nshimye ko tugutegereje nshimye ko duhagaze ku bwa nshimye kuri Kristo mana idukunda igira neza mbaraga z'imana zijya kidashira murengezi w'abantu udahinduka udufite mu biganza bwe uwitwa Amina umugabo wo guhamya utegeka bikaba uvuga bigakomera uganza gahindura uteka kabana na turagombaga ngo garagara garagara mu bwoko bwawe garagara mu ntama zawe garagara mu bitirwa izina ryawe garagara mu wagushaka garagara muri twebwe abanyantege nke utwemerera utwumva utuje imbere twegere dukomeze amaze uturere utwubake mu mwuka amaze dukomere tugere ku musozi w'imana tukumve turinde kumvirana udeka kukumva iteka tugende duhagaze imbere yawe turinde gukokora bigirema atekili bone vagar Aleri a te kesikini, a bongeri a te keshe, bongezi li veriga, e te keli a doganiva, e pokeze riga, aleri da igo seketinima, bongeri a gotikele, a bonera kasiketi, buenele a kangeliva, lendi a kosikinima, a bondi televaigas, retexiki di geshkan, retanzi a bondi kelega, arete kotiki di viga, rite seketi kishe, engria inigonf. Poneli attacchi skinny gun. Wagingo Musimaga Kiza Cavera, Maradan Simazit Kagukiza. Utwumve kandi tugira impuhwe twegera amazi utubemo tumanure kukumenya duhagarare mu kukuvuga twishimire kugukorera gutarama igitaramo wumva uturinde kugukorera utabishaka turinde gutaramira utari turinde kugusenga utazumva turinde gutegera amaboko utabishaka uturinde kugenda ukutazi mana nzima mana yera mana ikomeye mana y'ukuri umwanya nk'uyu wo kuguhamagara masanga yayo kukuvuga umugoroba mwiza wo kuza imbere yawe utwumve amazi tugirira imbabazi utwitaho amazi uturere uturamize amata y'umwuka adafunguye tugere ku gikundiro kizima cy'umwuka duhagarare mu birere wamaze gukoresha amaze abakuzi n'abakwitiranya bage data data dukunda utwemerere tube imbere yawe k'abakozi bawe bemererwa ibyawe turinde gutarama ibitaramo udakunda turinde kuzaho iby'agahararo turinde kugutaramo utabishaka tugusenze tuzi neza kuko twumva umwanya bene uyu nguyu ugaragare amaze tube imbere kuri Imana idukunda ni mu izina ryawe tubisenze kuri Imana yacu hagwe kuzonikirwa kuri Imana yacu amina
uko nari mwiza habe namba n'umuntu bwa Yesu Asifio sa atukuzwe mugiye mureke l'offerte ninye ne byito keje ga ntitwo bikora none indwa sifuni musifuni twaliya tutembea mema sifuni Sifuni, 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 Ngizina rya Yesu.